Kwimurira undi. Mu muco nyarwanda, iyo umuntu agize amakuba dukunda kumubwira ngo ihangane, ariko nyamara ntabwo bimutera kwihangana, ahubwo abo duhumuriza bose bararira. Iyo ubwiye umuntu ngo ihangane, kenshi ararira. Mu yandi magambo, ntabwo ihumure umuntu arihabwa nuko bavuga, ihumure umuntu arihabwa no kwizera kuzuye umutima. Imana ishimwe. Imbaraga zo kwizera zikurimo zirangana n'imbaraga ufite zo kwihangana. Niyo mpamvu iyo bakubwiye ngo ihangane, bigutera kumva ko abantu bamenye burya aya makuba yawe kandi yari ibanga, kuko umuntu wese ntabwo yashaka ko ikibi cyamubayeho kimenywa na benshi. Ariko iyo bakubwiye ngo ihangane, serivisi ikomanda ikakubwira ngo wamenye ko noneho ibyo wishaga byose babimenye, ukahita urizwa nabyo, kuko abantu bose babonye ko wagize ingorane. Ariko ufite kwizera, Imana ishimwe, Amena. kwizera kujya kuduhumuriza. Abantu bacecetse, abantu badutaye, abantu batwihoreye, kubwo kwizera tujya dushobora guhagarara tukaba abatsinzi, tukaba abagabo nyabagabo, ijuru rigakoma amashyi rikanezezwa nuko duhari. Imana ishimwe. Amakuba ahari, tujya dushobora guhagarara tugahamya Imana.